Pierce my heart straight through. I got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on read. Oh, everything is like a test. I better not. Kuri uyu munsi. Numva naniwe gusa. Eh? Numva naniwe n'ibitotsi. Ibitotsi? Ariko urusinzira. Numva natinze. None se wa mwana yageze aha ngaha nari natumiye kuri banki? Nta kintu yambwiye. Eh, nari namubwiye ngo agende kuzana amafaranga 50 byari hariya. Nta kibazo, yampa ejo. Ijoro ryiza rero. Ijoro ryose ko ibyo wabimbwira. Umva, bavuga ngo ubwire ikintu kimwe, tuganire kwanza mbere yo gusinzira. Ubu rero Divine twaje tuvugana, arambwira ati: "Rero papa, cyane umukobwa turakundanye." Umukobwa, umuhungu? Umukobwa, apana umuhungu. Tino nagusaba ko iwabo ntabwo ubu ni imfubyi, none nagusaba ko wamufasha akazi tukabana. Akaza bakabana hano mu rugo se? Eh, ntanabimwemereye ariko. Kuki? Eh, ko nabonye yari ababaye kandi akeneye umwana waba umukobwa wawe bari kumwe. Wabimwemereye? Yego. Ko aza kuba hano mu rugo iwanjye? Hey, si umwana w'umukobwa se? Humura, ntabwo ari umuhungu. Wenda byatuma uriya muhungu wacu yabona umukobwa mu maso, wenda akazahinduka ibitekerezo, wenda nawe akazagera kuri yanatereta. Ku buryo mufata ibyemezo byo kwinjiza umuntu hano mu rugo mutambwiye? Numvaga byose nta kibazo gihari, nabikoze kandi ni umwana wacu. Kandi ikindi igisubizo, utekereze neza, ntabwo ari umuhungu kuvuga ngo wenda ngo Ni umukobwa nyine. Mugenzi. Ntabwo Ni ari. umukobwa. Eh, ya. Ko umuntu useka cyane ngo kuko ari umukobwa ra? Urabona, ni ukubera ko nkunda kwibuka cyane ukuntu nabanye nawe n'ukuntu nagukunda, kandi n'ubu ukaba uzi ukuntu ngukunda. None ukaba uzanye umukobwa hano? Ubu rero ntabwo ari umuhangara wanjye. Narakubwiye, nta muntu n'umwe wakuruta, nta n'umwe, niyo yaba areba atese yisize ikize. Uri mwiza, ndagukunda kandi ndagukunda bya nyabyo. Ngukunda hano kugera hariya. Nta handi? Hose. Urumva se nakwima iki? Ese ko imyanzuro muha mwayifatanyije n'umukobwa we mugakora ibyo mushaka, nta kindi narenzaho. Wumva icyo mukunda, nari mbizi ko ntacyo warenzeho kuko ni umwana. Nzagucunga. Ahubwo uzacunga umuhungu wawe, uzabwire ko yasetse niwe. Reka turembere turebe. Uri kureba ukuntu naguterese, urabyibuka? Ujya ubyibuka? Ukajya ungarurira ziriya dosiye. Twaciye muri byinshi, chérie wanjye, kandi urabizi ko twakoze ibintu birenze urukundo rwacu, rurenze urwa Ntukajya unyibutsa biriya bintu. Byari byiza. Ukajya ubiyibutsa. Se byari byiza se? Byari byiza bivanze n'ibibi. Se ntitwishimye, ntidukundana? Biraho. Rwaragabanyutse. Tumaze gusaza. Nawe tuzajya, turacyari babana. Chérie wanjye, ndamukunda kandi urabizi ko ngukunda. Kandi ndasaba Imana ngo uzabinkura muri ubu buzima bw'isi ntigukunda nk'uko ngukunda. Tumaze gusaza n'imvi zaje. Ariko urazikunda izi mvi zanjye, si wambwiye ejo se? Ntabyo mvuze. Ngo udafite imvi ntabwo ntiwamwemera, ngo udafite umugabo ufite ubwanwa ntabwo byakunda, ngo ntacyavamo. Ngaho nyine, ngaho twisinzire, nta h'ejo, Imana n'ibishaka. Yego, none se itara ryaka se kutarijimije? Reka ngaho, ndakuzi ukuntu. Wabyumvishe? Numva ibigize. Ibaze, kugira ngo atinyuka ambwire ngo njyewe ngo ashaka ko dukorana mu kazi, ngo nze gukorera muri kampani. Kandi njyewe, reka mubwize ukuri, urangiye kariya gasaza ntabwo ngakunda habe na gato. Ariko njye ndumva icyo ngicyo atari cyo wakuririyeho, kuko niba akubwira ko ashaka ko mukorana muri kampani, ikintu tureba ni amafaranga. Sibyo? Kuba utamukunda cyangwa se kuba wenda hari ikindi kintu ugamije kuri we, twebwe tubanze tureba amafaranga. Ese wowe, ibyo ari byose ni ugushyira imbere amafaranga? Ntabwo ikibazo ari amafaranga. Wibuke neza ko iriya mitungo itakubaruyeho, ibaruye kuri uriya musaza. Ahubwo icyiza twagakoze, wakagiye muri kampani tukareba ukuntu kariya gasaza twagakuramo, cyangwa se ejo n'ejo bundi kabura ubuzima, imitungo ukayisigarana. Umva namubwiye, mwana, buriya ngiye mu buzima bwanjye nanga ikintu kimbangamira mu buzima bwanjye. Njye ubona nta muntu ushobora kumbwira ngo njyewe njye muri kampani nkore gutyo gusa. Bro, kujya gukora muri kampani uriya muviye nishimye, nzi neza ko n'imitungo ndimo ari iya data. Hari igihe yazajya aza namureba nkumva nka buriya bwanwa bwuzuye imvi nagufata nkabukurura akananwa kagakubita hasi. Bro, ngewe iyo nama ntabwo nayikugira. Ikintu cya mbere nshaka kukubwira ni kimwe, sibyo? Turebe ibintu bibiri. Umbabarire, ndakwinginze, utongera kumbwira ikintu kijyanye n'amafaranga. Banza utuze unyumve. Wemera ko ndi inshuti yawe? Njye Murinyo, wemera ko ndi inshuti yawe? Njye se wemera ko nguha buri kimwe cyose unsabye? Yes. Rero ubu aka kanya ikintu turi gukoraho cyane, cyangwa se turi kureba intumbero yacu, ni amafaranga. Naho kuvuga ngo umusaza uramwanga, banza wibuke neza icyo tugamije. Sinzi niba uri kubitekereza neza ngo ubanze urebe icyo dushaka ni kimwe. Ese nk'ubu uriya aka kanya aramutse apfuye, kubizi neza ko imitungo imwanditseho? Ahubwo icyiza ni uko wagenda mugakorana. Ahubwo se mani, njyewe wambabarira ukagenda ugakorana nawe, ukemera akaguha ako kazi, ahubwo ukanshyiramo nanjye ukampa akazi, akwereka uburyo ibintu tubikora. Tekereza neza ubwire. Mba nkusubije, ariko kubera ko uri inshuti yanjye nari ngiye kugutuka kuri igicucu, ariko ntabwo nagutuka kabisa. Usiko ari we muntu wa mbere numvisha ushobora gutukana ku mafaranga. Nsukiramo inzoga n'inywere. And I play dead and I stay dead. Maybe you'll get sick of being the monster. I Nubwo wari warakaye kuri phone yawe ikintu. Shape, musaza wanjye ntesha umutwe, agira umutima mubi, yirirwa atuka mama. Umva, nta muntu n'umwe yamaze kumbwira nabi hari. It's okay, it's okay. None se ko ni musaza wawe, ubundi nari kumukubita. Ariko humura, sibyo? Mu gihe gitoya n'ubundi nzakuvana muri ya rugo. Really? Yeah. Oh, thank you. Ntabwo nifuza icyakubabaza. You're the love of my life, sibyo? Oh, thank you, honey. Intambara zose rero zikurakaza, zikubabaza, bitagushimisha byose, ugomba kubivana mu nzira. Waremewe njyewe. Oh yeah. By the Nta way, wundi muntu. Ariko izi ntoki zawe zambaye ubusa, wumva hari akantu tugomba gushyiraho umwanga. So? I'm excited. You're excited? Yeah. Ah, reka tubinywere basi. There you go. Cheers, love. Thank you. But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you, I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna. Trying to set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on read. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Brother. Okay, brother. Uraho, brother. Nishimiye kukumenya cyane. Nitwa Richard, ndi boyfriend wa mushiki wawe Divine. Divine, ninde wakubwiye ngo ufate imodoka yanjye? No, ntibitindaho. Listen. Mfite iyanjye nubwo twari. Ninde wakubwiye ngo ufate imodoka yanjye ujye guhura n'abasore? Imodoka yanjye niyo kugendamo abantu ntazi ubwoko bwabo. Ibi ni ibiki buri mugendesha mu modoka yanjye? Twanze gukoresha imodoka nyinshi, dusiga iyanjye, twateye igiceri igwa ku yawe. Niba ari ikibazo cy'amavuta twayakugurira nta kibazo. Bari kugukangisha amavuta. Warebye usanga imodoka yanjye niyo gukorera mu Buraya. Mwateye igiceri nyine musanga imodoka yanjye niyo gukora mu Buraya. Wewe Divine, imodoka yanjye niyo gukora mu Buraya. Oya. Brother, nta mpamvu yo kureba. Bro. It's okay. Man. It's okay. Njye nta muntu n'umwe gihe ujya upfa kumenyera. Babe. Umva se. Ndekura. Mereza contact yanjye. Buretse. Mereza contact buretse. Hagarara. Nawe vanga. Va aho ngaho. Buretse. Oya. Buretse gatoya. Va mu nzira. Ano. Buretse. Sibyo? Va mu nzira. Mereza contact. Oya, ino modoka ni ya papa noneho. Urumva. Buretse. It's okay. Twigendere none. We. Hamagara polisi. We. Nta muntu ujya unkanga. Nta muntu ujya unkanga. Uretse gutunga urutoki umuntu. Divine. Nshaka contact. Umugabo ukomeye. Shut up!